Nta bwoba baba bafite. Udasanzwe, ni umwana wihariye, imikorere ye, imigirire ye, imigendere ye, uzasanga itangaje muri byose. Ku myaka 7 uzamusanga ku kibaya cy'uruzi ku cyambu cya Nyabarongo, aho bakunze kwita Nyabyondo. Ukihagera umubonye uratangara. Ku myaka ye n'imikorere ye nta mihurire na mba. Ku myaka 7 kumubona afashe ingashya, ndavuga umusomyo, cya giti kirekire cyane gipima hafi metero 4, arimo arwana n'ubwato, abukubita hakurya, abukubita hakuno, abuzengurutse uko yishakiye, biba ari igitangaza cyane. Ni umwana wihariye, yambutsa abantu, akabakura hakurya, akabajyana hakurya, nta kintu na kimwe yikanga. Uzagerayo umurebe. Kanda subscribe, ukomeze udukurikire.